Nese muri gupfa? Aho se umuntu aje hano, araza Yakunyweye araniga muri from douche. nowhere, sibyo? Naroga. Sinzi ngo dupfuye iki, ntamvugije ntaki, ibintu Ibyo ibintu uba wanyweye, wagabanyije ibikoresho wowe. Ibyo mwirwamo ntabwo ubizi. Bande? Oya, ziba man, nawe. Uvuze ngo Oya, ngo ceceka nawe. ngo ngira Oya. Mutarwana. Oya. Mutarwana, man. Uravuze Oya, ngo njye biba bimbabaje rega. Uravuze ngo ni Uraza nzibe. ufata ukaniga. Mva imbere, mva imbere nawe. Mutarwana. Ca hano. Umugore mwiza gutyo murabana? Kuri umujangwe aya nta ni izindi mbaraga z'amafaranga yanjye. Ubu nanjye ngira amafaranga, nzagira umugore usa gutya. Unamurenze ahubwo, tega Nta amatwi. n'uwampakaza. Tega amatwi, ngiye kuguha amahirwe ya nyuma. Uranyumva neza? Nawe ariko urasa neza. Imitungo yose si we nayandikagaho? Nibwo bucucu bwawe. Ni ubucucu bwanjye? Yeah. Ni uko utazi iri banga ririmo. Tête vide gusa. Ntabwo twasezeranye? Turamaze. Ibyo byose nzaguhanya kubyita imikino wowe. Petit frère wawe azi gutanga keya, azi kunyitaho birenze wowe akanota kamwe. Wowe petit, uri mu biki muri iyi minsi? Amakuru ngufiteho wowe, mbwira, uri mu biki? Wanditse, man. Uri mu biki? Akundi urambaza iki? Icyo nakuzanye hano mu rugo urakizi? Ase urambaza iki? Icyo nakuzanye urakizi? Ibiki wajya uva ku muntu? Aho Ndekura. nagiye mu kazi, nagiye kunywa. Ndekura, man. Ariko utwo nzakumena sha. Ndekura. Nta soni? Mva aho. Ubundi wigize ibiki? Wigize ibiki wowe? Ibintu byo kuza ufata umuntu mu mashati ntabwo ari byo. Reka nkubwire. Umbwire iki? Ntuzongere kuntunga intoki undi munsi. Wese kuzintunga. Ndi mukuru wawe. Ibyo birakureba. Nta rutugu rukuba ngo rugire ute, usimbe ijosi. Icara hasi, sijya iva vuba. Grand, mbabarira. Ndavuze ngo icara hasi. Mbara tudapfa ubusa. Ndavuze ngo icara hasi. Simwubahe ngo nawe unyubahe. Ushobora kwicara hasi? One. Njye nirwanye nawe. Two, ushobora kwicara hasi? Nirwanye nawe. Three, ushobora kwicara hasi? Kuki Mvana ibyo bintu, man. Abana bo muri Njyewe nirwanye nawe. iri mu cyumba. Nyine nirwanye nawe. Ubundi wanyweye ibiki? Ubundi se urashaka iki? Aho nagiye gukorana n'igikumwa. Uraza ufata umuntu from nowhere, nta kintu mwavuganye. Uranshaka iki? Uzi ko nakumena wowe? Ziba se. Uzi ko nakumena? Wamenye se ntundeba? Icara hasi, ugira vuba. Kandi grand frère, njye turafuza. Grand frère, uva ubwira. Nagufusa nawe. Twubahane, sibyo? Reka nguhe ijambo rimwe. Twubahane. Nta rutugu rukuba ngo usumbe ijosi. Uramaze. Kandi sinakuzanye aha ngaha kugira ngo uzi kunkorera amajyambere. Manja uziheze. Njyewe nakwibye, narwanye nakoze. Umutima wawe n'amakuru ngufiteho. Amakuru yahise. Wowe uririmba. Ndiribo. Wowe ntabwo wakoresha umutwe wawe ngo utekereze. Ndiribo mu rugo rwanjye. Uwo mutwe wawe umaze iki niba uzi uniga abantu? Ntiwamvugije, ntiwatuje, ntiwakoze iki, ntabwo watekereza. Icyo uzira ntabwo ukizi. Igiki se? Wakivuga. Impamvu uri hano ni iyihe? Ngo iki? Impamvu uri hano ni iyihe? Sibyo, turabisubiramo. Impamvu uri hano, sinakuvanye mu cyaro ujye kwicwa n'amavunja? Amavunja ariko nese ibyo urabinyurira? Umaze gucya- Nibyo bituma suzunika. Umaze gucya, utangiye gushaka kunyura ko undusha ubwenge. Nawe ibintu burimo ntabwo ari byo rwose. Ninjye wizaniye ikishi koko. Akoze kuba mukuru wanjye bivuze kuza Gabanya ubugoryi uniga. wanjye. We ahubwo gabanya ubucucu. Gabanya ubugoryi Uraza wanjye. uniga umuntu from Hano nowhere. habaye iki? Wanyweye ibiki ubundi? Ko muri gutongana? Uyu mugabo yanyweye ibiki ubundi? Nako chéri, ko muri gutongana? Uvuze ngo Nawe mvuze wowe. Ngiki? Chéri, nawe. Nyine wanyweye ibiki Wowe ku ko muri buryo uzi uniga gutongana, ko umuntu? muri gutongana. Aha, urumva ko amakuru nari mfite. Ayahe makuru se? Sorry, nari njijwe. Usigaye unsuzuguza muri Sorry, mama. nari nibeshye, nari mvuze wowe chéri, muri gupfiki ntabwo ari we mvuze. Ubyumvishe nabi, niwe mvuze. Wowe niba Reka nkubwire. Nese muri gupfiki? Aho se umuntu aje hano, araza Yakunyweye araniga muri from douche. nowhere, Naroga. sibyo? Sinzi ngo dupfuye iki, ntamvugije ntaki, ibintu Ibyo ibintu uba wanyweye, wagabanyije ibikoresho wowe. Ibyo mwirwamo ntabwo ubizi. Bande? Amakuru yanyu ndayafite. Ibi. Bande? Nawe kandi. Njyewe? Hari undi ukubwira se, undi uhetse mu mugongo wawe? Njye nkora iki? Ibyo uri ngombwa. Uziko mve muri douche noza kubera induru hano habaye. Nyine uje kumudefanda ko yakoze amafuti yawe nawe. Yakoze iki Asa se? defend iki? Wakoze iki? Ibyo mwirwamo ni ibiki Ese wowe? unyuze hehe? Baguhaye ibiki wowe uriya mavubi? Itabi warigabanyije. Ariko nanjye Ukagabanya inzoga nanjye n'urumogi. nakabikekaga. Amahane Ukajya ukoresha uwo yawe, mutwe wawe utekereza. Wowe uraza Ntabwo uniga umuntu. nkubaze. Ntuzi ngo yiriwe gute, ntuzi ngo ndwaye ibiki, uraza uniga. Oya, ziba, man, nawe. Uvuze ngo Oya, ngo ceceka nawe. ngo ngira Oya. Mutarwana. Oya. Mutarwana, man. Uravuze Oya, ngo njye biba bimbabaje rega. Uravuze ngo ni Uraza nzibe. ufata ukaniga. Mva imbere, mva imbere nawe. Mutarwana. Ca hano, ndavuze ngo. Ushaka gufungwa? Ndavuze ngo ca hano. Ushaka gufungwa? Salusi. Habaye Ubone wasohotse hanze. Sohoka ariko Asohoka kubera iki? Ndavuze nyine nakoze iki? Jya hanze. Nakoze iki? Nakoze Ntabwo. Uyu mugabo asohoka kubera Ntabwo iki? nzi nkubwira ko nkeneye ko uza Arasohoka kubera iki? Arasohoka kubera Nzi nkubwira ko iwanjye ntihagije njyewe. Eh. Uri guteta umugore wanjye wowe. Urumva ukuntu itabi. Wibwira ko nta makuru mfite yabyo. Hano mfite kamera utari zikoze zihari. Mbikwereke. Njye kuri mashini mbikwereke kamera. Ukuntu itabi rikora njye ntare. Njye muri kamera mbereke ibyo muri ukazizana. Ko numva urusaku rwakureba. Nta magambo. Kandi nabuze umuntu wamubeshe. Nubuze umuntu wakubeshe akakujya mu matwi. Njye mfite kamera kasha utazi. Nyumva sheri. Mwihuze n'icyo kigabo cyawe cy'igisazi. Njye ntuzongere kuza umunsariramo. Ndavuze. Banza umbwire ikibazo gihari hano habaye iki? Wowe n'uyu mugabo uzongere kuza murumuna wanjye. Ko nta kintu nzi sina kintu twakoze. Ibyo nabonye kuri kamera se uravuga ko ikamera ubona icyo ariko wayizanye. Bizane tubirebe. Niba ari n'uwakubwiye wamuzanye. Ni njye wamuzanye iwanjye. Impamvu uko yaje natwe ntabyo ufite sibyo. Petit frère karibu rero mu rugo. Urabona ko twakoze urugendo rurerure. Ni mu rugo? Ya ni wanjye. Najyaga mbibona ibi bintu ku mateleviziyo. Ku mateleviziyo? Nose wabonaga iwanjye kuri televiziyo? Ahantu hasa neza gutya si umurara. Shewe uraje ugaragaje ubujangwe kweli. Usanga urabona hari ibirenze birimo. Gusa ubu ntitwicaye ku gitanda. Izo ni intebe bro. Ntabwo ari ibitanda. Muzo ntubona iyo nicayemo byonyine ku ngana. Izi bazita intebe z'abasirimu. Aho ushaka ubundi ko wacu nta mujangwe uvuka wowe byaje bite. Reka tubyihorere. Mama bebe. Mama baby. Mama baby. Oui. Ariko se wowe noneho uri mu biki? Umwana yakunaniye ko numva udashaka kuza gusuza umushyitsi. Ngo nari usuhuza umushyitsi rero. Rero murumuna wanjye nyine. Karweruka mu bukwe nawe. Ngo ntiwanamusuhuje. Mwiriwe. Mwiriwe neza muraho. Burya ni gutyo usa. Asa. Bona nsaga. Abanyakigali. Suhuza neza nta kibazo. Suhuza neza. Yego. Muraho. Muraho neza. Makuruza. Nanjye ako murasa. Siko nyakawarirabura yesa wabura muri saga. Ko rutinze ubuzima n'ubiki. Wagira ngo muri abazungu neza neza. Twe turi abanyakigali bro. Murasa n'abazungu pe. Ubona ko yabyibushye ariko. Anzi ku mafoto gusa. Ya, no kumusuhuka bagwiruka. Njye ntabwo namubonye nawe. Kuko abari abantu benshi ntabwo namumenye. Nabone byambwira ngo ntabwo wigeze ngo namuvugisha ngo n'umusura mwase ubona ko atari muri rwose. Abantu bo mu cyaro kuri bari benshi ntabwo kumenya ngo nawe ko kubamenya bose. None se ubu murabana hano mu nzu? Turabana, subona se. Murabana? Famille. Musozi ko nyuma yo gukora ubukwe yagomba kuba nyiranye kama ngiye nyine. Ubu mugore mwiza gutyo murabana? Ko umujangwe koko. Aya ni izindi imbaraga z'amafaranga yanjye. Ubu nanjye ngira amafaranga nzagira umugore usa gutya. Unamurenze ahubwo. Se umugore urenze. Aho uri kubise haroroha. Ndavuga ifaranga. Twakiriza iki se? Se tumwakiza iki se? Se abaramukira ko bamenyereye kumwe urwagwa. Bona rujangwe rw'akantu. Ikigage ikigare. Ikigage mw'iyi nzu. Iyi nzu urabona yabamo ibigage n'ubuzizi. Peti hano hari wine, hari ariko muhamata. Reka muhamata. Unamwondora ariko yazagaruka kabiri. Usiko yakobanye ariko amata teri toto. Ya. Hano mugira inka. Inka turazifite. Tuzahumura we. Zimasa siko amata zana nkwakira. Tuno twahise hano hari miki. Ni imyenda. Uko mugurira utwe. Kamuzanira amata. Ati ko ndebe utangiye kurerembura. Hano umugore wa mukuru wawe ntabwo ari uwawe. Ese? Tuza, nta kintu cyabaye hano. Ninde waguhaye amakuru y'ibihuha? Mfite ibyo ngomba iwanjye. Cyangwa nibyo witekereje wowe? Wicaye muri office uratekereza ati ubu mu rugo tayari kuva Cyangwa na murumuna urumva. wanjye bari gusambana. Wowe ceceka, nta n'ijambo mfite ahangaha. Banza wumve. Ubundi si Nawe ndikura kwanza. Uwo mugore abona umuntu. Shut up. Nakubwiye ko- Ndavuze ngo sohoka. Ariko umva ubwe. Ndavuze ngo sohoka. Nagira ngo ngende agafu k'imvugwa rimwe, ntabwo ari wa wundi wabonaga mu cyaro. Sohoka. Sibyo? Ndavuze ngo ca hano. Inzu ndayivamo. Cyangwa- Se ntabaye iwawe sinaba? Ariko ntabwo wakamwiruka, Ndayivamo. nta kintu yakoze, nta Ntabaye kintu iwawe cyabaye. sinabaho. Umva. N'izo video ntabwo N'urutwe rubi gusa. Sinkeneye kongera kugira ikintu na kimwe Nawe wivuga nawe. Aho yari kajaniga. Sohoka. Kuko yaranyishe. Sohokera mu nzu. Cucu. Ngo ndi iki? Ziba. Sohokera mu nzu. Reka ukabwira ibyo urimo, ndabizi. Reka sohoke basi ku mahoro. Nta rukundo ukimfitiye, ndabizi. Sohoka. Narugufitiye se? Ni wowe. Sohoka hanze. Umva. Kandi ndakumena, sohoka hanze. Ndakuranye. Sohoka hanze. Ndakura ndijyana. He. Ko gasa gusa. Petit frère, ngaho mbwira icyo umpamagariye. Umpamagariye iki? Sha grand frère, ntago byoroshye inaha kabisa, ntago byoroshye. Ndabizeye, ubushize twaragonganye ngukorera amakosa, ariko rwose numvaga nshaka ko tuganira ukagira ikigongo cy'ibintu nakoze. Reba n'ahantu nsigaye mba, urumva bikunze nkabona uko nagaruka i Kigali, waba umfasha. Ugaruka he? Grand frère. Ntageze wenda ngo ujye kumva ngo igihe cy'ihinga kirageze, urashaka kujya gutangira guhinga i Kigali, uzaga gukora iki? C'est grand. N'amabi yawe. Aga grand frère, nta kintu njye nakoreye n'umugore wawe. Rero ukuntu usigaye warigize, usigaye wiyogoshesha use ibi ngibi, ariko Mana yanjye. Grand frère, nuko wahise urakazwa n'ubusa, ariko mu by'ukuri nawe uzamubaze rwose, nta kintu na kimwe nigeze nkorana n'umugore wawe. Reka nkubwire rero. Nese ubu ushaka nzaze gupfira hano ku itongo rya data? Nibyo wahisemo. Iyo uza kuba umwana mwiza, ko nakuzanye i Kigali kugira ngo nkuzamure mu buzima, rwose nanakuvanye ariko nkwanga, ariko icyo wanyituye narakibonye. So njye ndumva wakumanga, ahubwo kambwira ati ushaka gutangira guhinga, niba ari kugufasha kugira ngo uhingishe nagufasha, ariko ugomba kuba ahanga kuko n'ubundi ntwaro Kigali ntabwo nizeye ko waba warahindutse. Grand frère, basi mbabarira unyumve bwarimo, sibyo? Niba koko tuvukana, gerageza unyumve. Ahangaha sindya sindyama, ni ku itongo, ndara mu kizima. Ubuse baje bakanigira hano nibwo wakishima? Igaho urampemukiye. Okay, reka nkwereke ikintu kimwe. Waricaye witekerezaho? So nagutumyeho koko ntaricaye nkigisha inama? Njye nigisha nigiriye inama kabisa. Ugiye kugaruka uri mushya cyangwa ariyo wasanurix wa kera? Grand frère, njyewe nunyemerera nkagaruka hariya, ndajya mba muri ya gato yo hanze na madamu wawe, ntawe tuzongera kuvuganira. Oya, ntabwo nari nakuzanye iwanyu none ngo ngire limite ngushyiraho, ahubwo ngiye nshaka kumenya warahindutse kweri cyangwa ni wawe uri kwishushanya. Sumva naba nkeneye iki? Njye icyo nkeneye ni ubufasha bw'ahantu mba kabisa. Umva rero nkubwire. Kuva naze naha ubuzima bwaranze. Umva nkubwire. Abantu bose nabaye bazi ko nagiye i Kigali. Tega Nta amatwi. n'uwampa akazi. Tega amatwi, ngiye kuguha amahirwe ya nyuma. Uranyumva neza? Nibyo kwirirwa mu rugo mbigukureho, kuko n'impamvu nuko wirirwaga mu rugo buriya. Ngiye kuvana mu rugo, kukuvana hano ku itongo musubize mu rugo, ariko ikintu ngusaba ni kimwe: uhita ujya gushakisha ubuzima, wajya gukora ikiyede, wajya kwirirwa ufurira abantu. Sinshaka kujya wirirwa mu rugo, ariko ndatekereje ndategujyana mu igaraje ujye kwiga mekanike. Grand frère, njye nta Nzajya mva mu kibazo. rugo ngo lift tujyane nimugoroba, nawe utahe uvuye kwiga, sibyo? Urakoze cyane. Ariko nugarura wa mutwe wawe n'ubu no gushaka kugerageza kunyenyeka ko undusha ubwenge, nzaguhanya kubyita imikino wowe. Yes, mwana mwana. Usigaye ukeye. Aba ariko urasa neza. Narahombye uriya murezi ngo ni grand frère yari yaranyibye. Ariko cya kintu mana, nawe- ariko mana, abagabo barabona koko. Wese ubaye iki? Saro. Grand frère, umeze ute se? Nyenye. Se ko utangiye gutukana noneho, wabaye nta nubwo waganira gahoro? Egora. Ibi si byo napfuye nawe ubwa mbere nkwirukana. Nandi uriya dushaka, please. Wapfuye nande? Ngo ntaki? Nandi uriya dushaka. Mu maso yanjye. Umva mbwire, grand frère. Grand frère na so. Nawe grand frère na nyoko. Baby, buretse gusa. Soni, uyu ni umugore wanjye cyangwa si we? Njyewe. Reka musubize, chérie. Ya. Ngo nde? Grand frère, umugore wawe. Hindura imvugo, ntabwo ni grand frère wawe. Uranyumva cyangwa ntunyumve? Umugore wawe, ngiye kumujyana, naramukunze, nawe arankunda. Auzubillahi. Si ubyumvishe neza, agiye Wowe iki? kunjyana. Ngiye kumujyana. Umpaye agasatsi shu. Sorry chérie, sorry my Romambi. husband. Ariko ndumwirize neza, muri make nazanye isiha rusahuzi muri iyi nzu ntabizi. Nta sihiri hano, grand frère. Tuganire twiyubashye, umuntu usaba isiha. Tuganire tujye gute? Twiyubashye cyane. Nta mpamvu yo gutukana. Ese mubaza, ibyo ndeba ndi kurota cyangwa ni wowe uri kumbwira ayo magambo, wowe mama pipi? Ni njyewe. Uri kumbwira ayo magambo wemye gutyo? Chérie, banza umubwire neza ukuntu gahunda imeze. Chérie, rwose aho babuze. Grand frère, uyu mugore, Tuza wumve. mu by'ukuri umugore wawe ni umugore mwiza, ukwiye agaciro, ukwiye keya, ukwiye icyubahiro utari ushoboye kumuha. True. Niwe ugiye kubimuha ibi byose atabonye. Cyane, kandi nakubwiye ko ngiye kumujyana. Ese nkubaze ikintu kimwe, uyu mugore njya kumushaka, uribuka ukuntu yari ameze? Ibyo byose ndabyibuka. Muri make uje kwidagadura mu mutungo wanjye. Nta mitungo ndakora, bro. Mfite kampani, urayiyobewe? Ncuruza mu modoka. So kuba nafata umugore wankunze nanjye nkamukunda, nkamutwara, ni ibintu byoroshye. Sibyo? Warakunze. Reka, nawe amaze kugera kuri byinshi cyane. Warakunze. Ndamukunda. Wakunze, wakunze amafaranga. Reka, reka, reka. Arayandusha se? Ndamukunda, ntabwo nkunda amafaranga. Nicyo cyerekana ko ankunda. Ese ibyo nyine ko nagukuyeho ni simurusha bikeya? amafaranga. Ibyo nagukuyeho ni bikeya? Biriya rero ni agatonyanga mu nyanja. Okay. Ese kankubaza, ko ari byo nakubwiraga ubushize ngo hari uburyo ki mbabona ukanyigiraho intama kandi uri ikirura? Grand frère, nta kutubona. Uyu mwirukana bwa mbere ntabwo ari wambaye ngo namujijije ubusa, kumbe murimo muranyonona. Huh? None finalement munyeretse ibyo mwateguraga. Ni ibi twateguye, wabibonye, uratunguwe? I just loved your woman. She's so beautiful. Naramukunze cyane. Reka rero nkubwire, burya uzi aho yavuye ntumenya aho ajya. Hari ikintu kimwe nakwimye. Vuga vuba, vuga vuba, tugende. Hari ikintu kimwe nakwimye cyo wansabye nkagikwima. Undi yaguhaye iki? Imitungo yose si we nayandikagaho? Nibwo bucucu bwawe. Ni ubucucu bwanjye? Yeah. Ni uko utazi iri banga ririmo. Tête vide gusa. Ntabwo twasezeranye? Turamaze. Ibyo byose nkubwire ko si ibyawe. Nta kibazo njye mfite, ariko ibyo bazampa bizaba Hari ikibazo bizaba cy'imitungo, bimagije. gikure hano rwose. Urumva, ntabwo hano turi ku Nta kibazo kibazo cy'umutungo. cy'amafaranga dufite. Mubwiye ko mugiye kwidagadura mu byanjye, reka umusore bitagaragara ni he? Wowe ntuzana uri cheap cheap ahangaha muri Kigali, ntabwo ubizi. Ubuzima burahinduka, grand frère. Okay, bwarahindutse, nta kibazo, ariko uyu mugore azicuza. Nicuza iki? Nta kintu ari na kimwe cyo kwicuza kuba ntandukanye nawe. Ngize Imana. Ah, Mana ushimwe, ngize Imana. Uko ibyo ukoze kuri njyewe ubundi bizamukora, cyane ko agiye mu muryango wacu. Petit frère wawe azi ubwenge. Really? Udafite, wagira ngo ubwonko bwawe babukuyemo, ntutekereza. Petit frère wawe azi gutanga keya, azi kunyitaho birenze wowe akanota kamwe. Ubu mfitiye umunota umwe uri ngo mu kazi, ngo business man. Murajya muri business mukibagirwa abagore. Njye ndi vaza hano muri uru rugo. Petit frère wawe rero ni umugabo mwiza. Okay, fine, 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 fine. Amafaranga se use? Ubundi reka nkubaze, wibwira ko amafaranga ariyo yubaka gusa? Byari kumbabaza. Ese amafaranga ni rwo rukundo? Nyumva, byari kumbabaza iyo ugenda byibuze utarambyariye. Ariko umwana ni uwanjye, ndamujyana. Nta mugore ubyara, abyara umugabo. Umugore icyo ashinzwe ni ukurera. Ariko nawe wamusigarana na murumuna wawe arabyara, sibyo? Rero Nawe ni umugabo kandi anabyara n'abana beza no kukurenza. Warababonye se? Byibuze ngiye wabonye sample? Ndamubona, naramukunze. Ubwo se ubwo se niba Urukundo yarabyara mufite nirwo nzaha abana. Ubuse usanga atabyara. Rwose urabona umwana wanjye yazana umutwe Tuza, ibyo se turabiyobe ko abyara? Turabizi ko abyara, wenda ndatwite. Umutwe wanjye, umutwe mfite Muri se yungu ko ari injiji, no, ko ari igicucu, abizi gute ko natwite? Uwatubyaye. Yatekereje aratoneka. Wagira ngo Urumva agiye gutwara wagira ngo umugore gutekereza wowe urabisorera. Uwatubyaye ni Tekereza umwe. kabiri, ubizi gute ko natwite se? Okay. Muzahirwe abakurikiye. Okay. N'ubundi twagusezeraga twagira ngo urebe ko nta kintu twakora kitazatwita abajura. Uzihangane, ntuzaregrette. Don't worry. Mi amor. Cyakora abagabo barabona koko. Be twigendere, rekana n'iyinjiji. Fari, hari ikintu cyo kumbwira? Umenye ko Ko twari dufite isezerano umwanya rifitanye muto. nanjye. Njyewe isezerano mfitanye nawe. Yego. Ubu nta sezerano na rimwe yanaguha. Navuze ko uzanyuma divorce, uzabyihorera. Undi se gusezerana niko kubana cyangwa niko gukundana? Kutekereza hafi. Uzayiryame yo divorce. Dore nicyo guhumura wakurusha, tekereza kure. Turebe ko Afite hari mu icyo mutwe azakwifuriza. udafite. Nta kibazo ntawe mfite. Yaba yaragukoroye. Imyaka wari uwaye ahangaha wumva ko nta mutwe mfite. Narihanganye. Ubyuka ukaryama, Narihanganye. ugasa neza. Narafunze Ase nakubwiye umwuka. ko umugore ari uwo kurya akaryama. Ntabwo gusa neza no kuba ufite amafaranga, ibyo ngibyo ntabwo byubaka. Nabikubwiye guhera kare, unabimenye. Se ubundi iranda wayiteye ite? Nari narafunze umwuka, ariko Ibyo nta buhanga ngize bisa. Imana mbonye umugabo. Oh, Mi amor. Fari, hari ikintu tubwira? Cyokora Turagiye. ingeso ishira nyirayo yapfuye koko. Ubundi narakubonaga. Ihangane bro. Narakubonaga. Sorry. Muzahirwe gusa. Twigendere chéri. Twigendere. Tubwire ibintu byinshi. Va mu nzira, va mu nzira, usigane inzu yawe. Gira vuba, va mu nzira nigendereza ni inzira. Wasimbutse se? Agikoraga amabuno wagira ngo. Grand frère, umunsi mwiza grand frère. Bisa gusa. Usigare amahoro. Genda, genda, genda. Mana kweli, ndavunika nkakorera umwana w'imbwa arimo arankina kuriya koko. Ngiye ibyo ngire ngo mvanye imbwa mu cyaro ngiye kugira ngo nizamure ubuzima nawe n'inkozi mbwira.